Murakoze cyane. Ya, turabaramukije abakurikira Mimosa Artist, cyangwa se ngewe umuhanzi witwa Mimosa. Ngira ngo aka kanya tuzanye mu mashusho tugira ngo tubereke uburyo mugenzi wacu, umuhanzi uturuka mu gihugu cy'Ubugande, umulegendary Dr Jose Chameleone, ko atameze neza, ubuzima bwe bumeze nabi, uburyo bya binyamakuru bivuga amakuru ya fake mu gihugu cy'Ubugande batangiye gutangaza ko yatabarutse, ariko ntabwo ari byo. Ariko gusa icyo twababwira cyo ni uko ari mu bitaro, ni ukujya ku mavi tukamusengera cyane kugira ngo dusozanye umwaka wa 2024 nawe akiri mu bagihumeka, twenjoyinga indirimbo ze zagakoze mu myaka hashize, ndetse kugeza n'ubu ari muzima tumureba. Sawa, murakoze, Imana.